Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu ko yanditswe na Mariko. Muri icyo gihe Yesu n'abigishwa be bagera hakurya y'inyanja mu gihugu cy'Abanyagerasa. Yesu akiva mu bwato, umuntu wahanzweho na roho mbi aturuka mu irimbi aza musanga. Yiberaga mu marimbi kandi nta muntu wari ugishobora kumuboha kabone niyo yakoresha umunyururu. Kenshi yari yaraboheshejwe n'ingoyi n'iminyururu, maze agaca iminyururu agacagagura n'ingoyi, kandi nta washoboraga kumufata ngo amuherane. Ijoro n'amanywa yahoraga ari mu marimbi no mu misozi avuza induru kandi yishishimuza amabuye. Nuko abona Yesu akiri kure aza yiruka aramupfukamira, maze atera hejuru cyane ati, "Urashaka iki Yesu, umwana w'Imana isumba byose? Nkurahije Imana, winyica urubozo." Yesu koko yarayibwiraga ati, "Roho mbi, va muri uyu muntu." Maze arayibaza ati, "Izina ryawe ni irihe?" Iramusubiza iti, "Nitwa Gitero, kuko turi benshi, turi nyinshi." Nuko iramwinginga cyane ngo atazirukana muri icyo gihugu. Kuri uwo musozi hari umukumbi munini w'ingurube zarishaga. Nuko roho mbi zinginga Yesu ziti, "Tureke twigire muri ziriya ngurube tuzituremo." Arabizemerera. Nuko roho mbi ziva muri uwo muntu zinjira mu ngurube, maze uwo mukumbi wose ukunkubuka mu manga n'umuriri mwinshi wiruha mu nyanja, uko zari nk'ibihumbi bibiri ziruha mu nyanja. Nuko abashumba bazo barahunga bajya kubimenyesha abari mu mujyi n'abari mu cyaro, nabo baza kureba ibyabaye. Basanga Yesu, babona na wa muntu wigeze guhangwaho na Gitero ya roho mbi yicaye yambaye, kandi noneho yagaruye ubwenge. Nuko bashya ubwoba. Abari babibonye batekerereza abandi ibyabaye ku wahanzweho n'ibyabaye ku ngurube, binginga Yesu ngo abavire mu gihugu ngo ajye mu bwato. Wa muntu wigeze guhangwaho na roho mbi aramwinginga ngo bibanire. Yesu ntiyamwemerera, ahubwo aramubwira ati, "Taha usange bene wanyu ubatekerereze ibyo Nyagasani yakugiriye byose n'ukuntu yakugiriye impuhwe." Uwo muntu aragenda atangira kwamamaza mu ntara ya Dekapoli ibyo Yesu yamugiriye byose, nuko bose bagatangara. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bavandimwe, turasaba muri iki cyumweru kubaha Imana n'umutima wacu wose no kugirira abantu bose urukundo nyarwo. Kuri uyu mugoroba rero ndashaka kugaruka ku kubaha Imana n'umutima wacu wose. Ntabwo bihagije kugira ngo ubuyoboke bwacu bwo kuba twaza gusenga, tukaza mu misa, tukaba twavuga amasengesho, tukaba twaza gushengerera, ntabwo bihagije ko twaba dufitiye Imana urukundo nyarwo. Ntabwo icyo kimenyetso gihagije, kuko twumvise muri iyi ivanjiri uko na Gitero za roho mbi zari ziri mu muntu zaramwigaruriye,
zabonye Yesu zikaza zikamupfukama imbere, ariko se zimupfukama imbere zigamije iki? Izo rombi twumvise zitera imbere ya Yesu zikarambarara, zimubonye ngo akiri kure zikaza zikamupfukama imbere, kubera iki? Ni iki gituma zimupfukama imbere? Ni iyihe motivasiyo yazo? None se njyewe ni iyihe motivasiyo yanjye ituma mpfukama imbere ya Yesu? Ni iki njye gituma nzanga n'Imana? Ni iki njye gituma nzanirukira Imana? Ubareba neza yasanga uriya muntu wahanzweho atikoresha, ahubwo arakoreshwa na ziriya roho mbi zimurimo, kuko iyo avugisha Yesu wumva atari we umuvugisha, ahubwo arizo ziri kumuvugisha, bityo akaba arizo zimutera gupfukama imbere ya Yesu. Igituma ziriya roho mbi rero zipfukamira Yesu ntabwo ari urukundo zimufitiye, ahubwo nuko zitinya imbaraga za Yesu, nuko zitinya imbaraga za Yesu, nuko zibona byazirangiriyeho, zirabona ko byazirangiriyeho, ntabwo zishobora kumucika, ntabwo zishobora kumuhunga. Imbaraga afite imbaraga za Yesu ziratuma ububasha bwazo burangiriraho ngaho. Bwa bubasha twumvise bwari buzirimo bwatumaga uriya muntu atashoboraga kugira n'umwe wamufata ngo amuherane, nawashoboraga kumuboha, nawashoboraga kumuheza, zambaraga izo shitani zari zifitemo, ku buryo nta muntu wari ugishobora kunyura iyo nzira, izo mbaraga zazo zose imbere ya Yesu ziburizwamo. Ntabwo ziriya shitani rero zipfukamira Yesu kubera urukundo, ahubwo ziramupfukamira kubera ko byazirangiriyeho, kubera ko akazo kashobotse, nta yandi mahitamo zifite, zigahitamo rero gupfukama. Twebwe dupfukamira Yesu kubera iki? Dupfukamira Yesu kubera ko nta yandi mahitamo dufite, dupfukamira Yesu kubera ko byaturangiriyeho, kubera ko twagiye mu bapfumu bikanga, kubera ko twivuje ahantu hose bikanga, kubera ko iwacu twagize ingorane zitandukanye abandi bananiwe gukemura, kubera hari ko dutekereza ko Yesu ari ufite ijambo rya nyuma. Se niyo mpamvu dupfukamira Yesu, cyangwa se tumupfukamira kubera ko tumukunda? Kubera ko tumukunda, kubera icyubahiro tumufitiye, kuko ari Imana, kubera ko nta wundi ukwiye gupfukamirwa uretse Yesu Kristo. Bavandimwe, ntabwo nshidikanya yuko iyo muri buri gitambo cy'Ukaristiya abantu bajyaga babona agacuka umweru kamanutse kakitambika imbere ya ritari, cyangwa se muri buri gitambo cy'Ukaristiya yaba twajyaga twumva nk'imirabyo ikubise tukabona inzititira, yaba muri buri gitambo cy'Ukaristiya twabonaga ibitangaza bikomeye bihambaye bituma umuntu atitira, ntabwo nshidikanya ko buri munsi y'ikiliziya yajya yuzura. Ntabwo nshidikanya ko ikiliziya yaba ntoya, ariko Yesu ntabwo ashaka ko tugira ukwemera nk'uko amashitani. Yesu ntabwo ashaka ko tugira ubuyoboke bumeze nk'ubw'amashitani. Yesu ashaka ko tugira ubuyoboke bw'urukundo, butari ubuyoboke bumeze nk'ubw'amashitani, butari ubuyoboke bukururwa n'imbaraga ziruta izindi zose, ahubwo ubuyoboke bukururwa n'umutima wadukunze, ubuyoboke bukururwa n'ukwicisha bugufi kw'Imana yacu,
ubuyoboke bukururwa n'urukundo. Twebwe rero bavandimwe, uyu munsi dusabe nyagasani kugira ngo ubuyoboke bwacu ubugo ngubwo. Bukururwa n'urukundo n'icyubahiro dufitanye dufitiye Imana. Icya kabiri ahari umuntu yavuga nuko ziriya shitani ziza zirukanga zitanguranwa na Yesu, winjiye muri zone yazo, winjiye mu gihugu cyazo zigaruriye, kumupfukama imbere zimubona kure ziza zimusanga. Umuntu yavuga yuko zishaka kumupfukama imbere ngo zimutangire, zidashaka ko yinjira muri kiriya gihugu. Nkaho zamubwiye ziti, uwo gacwa we kusubiraho kurya iyo ngiyo wiza muri iki gihugu, subira hakurya iyo ngiyo. Zikamusanganira atari ukubera urukundo, ahubwo ari ukubera ko zishaka kugira ngo agumaho zimusanganiriye ye kwinjira muri icyo gihugu. Kuko niyinjirayo, ububasha zifite ku bantu bari aho ngaho bwose buraba burangiye. Twebweho rero bavandimwe, iyi liturija y'uyu munsi iradusaba kugira ngo igihe tupfukamira Yesu nibikabe kugira ngo tumutangire yikwinjira imbere mu mutima wacu. Ahubwo igihe tumupfukamira bitubera uburyo bwo kumukingurira umutima wacu kugira ngo yinjiremo, agere hirya kure, hirya kure na hahandi tujya tumuhisha, yinjireyo hirya kure. Kuko niyinjira yo hirya kure, iki utugize ingaruzwa muheto Yesu Kristo aramwirukana. Icyatumye abantu batarashoboraga kwirukana roho mbi yari muri uriya muntu, nuko bibeshyaga cible, bibeshyaga imbaraga izarizo. Aho kugira ngo baboye shitani, babohaga uwaboshywe na shitani. Ntabwo rero uwo muntu wari waraboshywe na shitani kuba ari uboha, ntabwo bituma shitani igenda. Hari ubwo rero natwe bavandimwe twibeshya cible, hari igihe twibeshya umwanzi turwana nawe. Bariya bibeshyaga umwanzi barwana nawe. Kuboha uwahanzweho ntabwo byirukana uwamuboshye. Ibyari ugutsinda ni ukwirukana cyangwa se kuboha uwaboshye uriya muntu, kuko se kibi wari waramuboshye yari munini afite imbaraga abandi batashoboraga kumenya. Bakaboha deja warangije kuba imbohe yaraboshywe na shitani. Yesu rero wowe icyo ashaka ni ukuboha uwatuboshye. Iyo amaze kuboha uwatuboshye, tubaho twigenga, dusabirane muri iki gitambo cy'Ukaristiya kugira ngo twemerere ingabire ye ibohe uwatuboshye, maze tubeho turi abantu bigenga. Nyagasani Yesu nabane namwe.